turabasuje kandi tubahaye ikaze mu isomero rya Family Pillars. Igitabo dutangiye cyitwa Things I Wish I Had Known Before You Got Married. Ibintu nakabaye naramenye mbere y'uko dushakana cyanditswe n'umunyamerika witwa Gary Chapman. Umutwe wa gatatu. Iyo menya ko imvugo ivuga ngo inyana ni ya mweru, umukobwa ni uwa nyina, umuhungu ni uwa se, atari imitekerereze ipfuye. Ntabwo ndi kuvuga ko umukobwa muzashakana azahinduka nka nyina, cyangwa ko umusore muzashakana azahinduka nka se. Nshatse kuvuga ko ababyeyi bagira uruhare rukomeye mu buzima bwanyu. Ku bijyanye no kugenzura, niba afite se ugenzura cyane ndetse ugira imvugo isesereza, ntuzatungurwe no gusanga mu myaka icumi ameze nka se. Mu buryo bumwe cyangwa ubundi, turi umusaruro w'aho twabaye. Ubushakashatsi bugaragaza ko abagabo bahohotera baba barahohotewe mu bwana bwabo. Ushobora kwibaza ngo ariko se ntidushobora kwigira ku ngero zabo mbi kandi tugahindura imyitwarire yacu? Igisubizo ni yego, hanyuma ijambo ry'ingenzi ni ukwiga. Niba umuhungu w'umuntu uhohotera adateye intambwe za nyazo zo gusobanukirwa ihohoterwa, impamvu se yabaye umuntu uhohotera n'icyo akeneye kugira ngo akureho icyo kintu, nawe aba ashobora kuzabikora. Niba nyina w'uwo mukobwa ari umusinzi, turabizi neza ko ku ijanisha runaka bishoboka ko yazahinduka umusinzi nubwo ubusinzi atari umurage we. Gusa aramutse agize ibikorwa byiza byo gusobanukirwa ubusinzi no kwiga uburyo bwiza bwo guhangana n'ibitagenda neza no guhemukirwa, ashobora guca iyo karande y'ubusinzi. Ariko kandi mu kurambagizanya, niba umwe muri mwe afite umubyeyi ufite imyitwarire itari myiza, icyiza akwiye gukora ni ukwiyandikisha mu ishuri ryamufasha, agasoma ibitabo, akavugana n'abajyanama ndetse n'ibindi byamufasha gukumira iyo myitwarire mibi ku buzima bwe. Ibi ntukwiye kubyirengagiza. Ku rundi ruhande, reba igihagararo ureba imigaragarire y'umubyeyi wawe muhuje igitsina, biraba bimeze nko kwireba mu myaka 20 iri imbere. Niba umumama afite umwete n'imbaraga, uwo mukobwa nawe nuko azamera. Umugabo ukiri muto wambwiye ati nari mbizi ko nyina atajyaga yisiga ibirungo by'ubwiza makeup, ariko sinigeze ndota ko umugore wanjye yahitamo guhagarika gukoresha ibirungo by'ubwiza. Kuva namumenya yarisigaga. Ntitwigeze tubiganiraho igihe twarambagizanyaga, kuko ntigeze ntekereza ko byaba ikibazo. None ubu tugirana ibiganiro birebire ku byiza n'ibibi by'ibirungo by'ubwiza, sinizeye ko nzamwemeza. Ibijyanye no kuganira. Kuganira ni indi ngingo dukunda guhuza n'ababyeyi bacu. Urugero, niba umenye ko nyina ahora aca se mu ijambo mu gihe bari kuganira, agatangira kugira ibyo akosora mu nkuru avuga ngo oya, ntabwo hari ku wa kabiri, hari ku wa gatatu, cyangwa ngo ntabwo hari mu 2005, ahubwo hari mu mwaka w'2006, ubwo nyine ujye witega ko n'umukobwa azakora bene ibyo. Birashoboka ko waba waramaze kubona imyitwarire mu gihe uri kuvuga. Niba bikubangamiye, ubu rero ni igihe cyo kubivugaho. Niba iki kintu kidahindutse mutari abana, ntabwo kizahita gihagarara ni mu bana. Umusore umwe ukiri muto yarambwiye ngo bintera ubwoba bwo gupfa iyo ndi kumwe n'ababyeyi be. Nyina aravugavuga, ntapfa no gushyira akaruhuko hagati y'interuro n'indi. Avuga inkuru yose akayirambura, mba numva mbangamiwe iyo turi kumwe. Nta n'umwanya wabona wo guhaguruka ngo ujye kunywa amazi. Iyi myitwarire nyibona mu mukunzi wanjye, mfite ubwoba ko yazamera nka nyina, sinzi niba nabishobora. Byanteye ubwoba kumva avuga gutya bakirambagizanya. Nshobora kuvuga ko umukunzi we atashoboraga gusobanukirwa ibyo uyu musore yavugaga. Ubwo namusabye ko undi munsi naba ari kumwe na nyirabukwe azamufata ijwi ry'ikiganiro mu gihe cy'iminota 30. Nyuma umukunzi we yumvise icyo kiganiro, yasanze ari gake nyina abaza ikibazo uwo bari kumwe, kandi n'igihe abikoze ntaruhuka ngo aho umwanya uwo bari kuvugana abanza asubiza abone gukomeza kuvuga. None hahita asobanukirwa ukuntu bene icyo kiganiro kitangiza gusa, ahubwo kiburizamo ibiganiro byiza. Kuko twagiye dukorana n'ababyeyi bacu, ntitujye tumenya ko uburyo tuganiramo butameze neza. Kuri twe biba ari ibisanzwe, rimwe na rimwe bisaba undi muntu wo hanze y'umuryango ngo aturebere, kugira ngo bidufashe kumenya icyo twahindura kuri iyo shusho. Kuko twigana uburyo ababyeyi bacu bagirana ibiganiro, birashoboka cyane ko ubwo buryo bwabo tubugira ubwacu natwe. Icyiza ni uko ibi byose bishobora guhinduka cyane, kandi igihe nyacyo cyo guhinduka ni igihe kirambagiza. Niba warabonye ababyeyi batongana, ukabona sahise yikubita asohoka nyina atararangiza kuvuga interuro ya nyuma, ugomba kwitega ko umugabo muri kurambagizanya ariko azajya bigenza nimumara kubana. Keretse nasoma iki gitabo, hanyuma mwembe mukicara mugashakira hamwe uko muzajya mucoca amakimbirane. Nanone itegereza uburyo ababyeyi be bitanaho, uko buri wese yereka mugenzi w'urukundo. Se afungurira nyina urugi rw'imodoka, ibi nibyo uzamwitegaho. Se akuramo ingofero iyo yinjiye mu nzu, ibi nibyo ugomba gutegereza ku muhungu we. Ujya wumva nyina asubiza se mbere y'uko ahabwa umwanya wo kuvuga? Niba ari uko, ibyo nibyo ugomba kuzabona ku mukobwa we. Papa wareba nyina mu maso yari kuvuga cyangwa yirebera televiziyo ntanamusubize.
ibyo akora byose nibyo umuhungu we azakora. Nyina asiganya se ku byo gusukura igaraje cyangwa undi mirimo ashaka ko akora. Niba ari ibyo, ugomba kwitega ibyo ku mukobwa we. Se ni umuntu utuje ndetse uvuga make cyangwa ni umuntu uvugira hejuru kandi akavuga menshi. Nyina ni umugore wifite wigenga, wifatira ibyemezo ndetse rimwe na rimwe ahangana n'umugabo we. Nyina ajya ategura amafunguro, se ahorana imodoka isa neza. Nyina ni umugore wo mu rugo cyangwa afite undi muhamagaro yihariye. Ise afite ubucuruzi bwe, afite umukozi umukorera ubucuruzi, akorera ikindi kigo, ajya akata ibyatsi byo mu busitani cyangwa yishyura undi muntu bimukorera. Mama we akunda kubika ibitabo ndetse na albumu z'amafoto. Mama we akora cyane imirimo yo mu rusengero. Papa we byifashe bite? Ibisubizo by'ibi bibazo bizakubwira ibyo ukwiye kwitega nubona n'uwo muntu murambagizanye. Niba bimwe muri ibi bisubizo bikubangamiye, iki ni cyo gihe cyo kubiganiraho mwirekuye. Igisubizo kiri mu kwemereza ingingo no kumvikana ku mpinduka. Muri iki gihe umuco uri gukura vuba, abarambagizanya bamarana igihe gito n'ababyeyi ba buri umwe, bakabana badafite imyumvire isobanutse ku buryo ababyeyi babarezi. Ndetse n'iyo abarambagizanya bamaranye umwanya n'ababyeyi ba buri umwe, ntabwo bitegereza neza imyitwarire n'uko ishusho y'ibiganiro by'ababyeyi imeze. Bashobora kugaragaza ibyiza bishimiye ariko bakirengagiza ibibi babonye mu myitwarire cyangwa mu biganiro, kuko badashobora gutekereza ko umuntu bari kurambagizanya yaba yarafashe iyo myitwarire mibi. Ibyo ndi kuvuga ni uko bishoboka cyane ko umuntu afata iyo myitwarire mibi, uretse kuba umuntu yabyitaho agatera intambwe yo kutazakora ibyo yabonye mu buto. Niyo mpamvu nshishikariza abakundana kugira umwanya wo kwitegereza ababyeyi ba buri umwe, kugira ngo bamenye imiterere, imivugire, indangagaciro ndetse n'uko bagenda bahuza. Ibi byose biba byarafashe umwanya munini muri uwo muntu murambagizanye. Nubona hari ibintu bikubangamiye, ujye ubiganiraho n'uwo mukundana. Niba ubona hari ibigukomereye cyane, ugomba kubimuganiriza kugira ngo umugani uvuga ngo inyana ni ya mweru utazaba ukuri kuzima mu mubano wanyu. Umukoro. Icya mbere, niba uri umusore, andika ibintu ukunda kuri papa wawe, hanyuma ukore urutonde rw'imyitwarire itari myiza ubona kuri papa wawe. Niba umukobwa mukundana yaramaranye umwanya na papa wawe, mubwira gukorera urutonde rw'ibyo yabashije kumubonaho. Icya kabiri, koresha uru rutonde nk'ikintu cy'ingenzi, muganire ku buryo buzagufasha kuba umuntu utandukanye na papa wawe. Icya gatatu, ni izihe ntambwe uzatera kugira ngo habeho izi mpinduka? Niba uri umukobwa, icya mbere, andika ibintu ukunda kuri mama wawe, hanyuma ukore urutonde rw'imyitwarire itari myiza ubona kuri mama wawe. Niba umuhungu mukundana yaramaranye umwanya na mama wawe, mubwira gukorera urutonde rw'ibyo yabashije kumubonaho. Icya kabiri, koresha uru rutonde nk'ikintu cy'ingenzi, muganire ku buryo buzagufasha kuba umuntu utandukanye na mama wawe. Icya gatatu, ni izihe ntambwe uzatera kugira ngo habeho izi mpinduka? Nyuma yo kubona ko hari ubumenyi bwinshi bwakuba ku muryango ariko bukaba buhishe mu bitabo, kandi bamwe mu bakeneye kubisoma bagahura n'imbogamizi nko kubura umwanya, kubura ubushobozi bwo kubigura, kutamenya aho babikura, kutumva indimi ibitabo byanditsemo, kugira ubunebwe bwo gusoma n'ibindi, Family Pillars ibagezaho incamake y'ibitabo isemuye mu rurimi rw'Ikinyarwanda. Tubahaye ikaze mu isomero rya Family Pillars. Nitwimpaye Kanyana.